Mbanje kubasuhuza mwese mukomeje kudukurikirana umunsi ku munsi, nanagushimira wowe umaze gukanda kuri subscribe, like na share. Nawe utari wahakanda ndagushishikariza kuhakanda kugira ngo ubashe gukurikirana ibyo tukugezaho umunsi ku munsi. Tugeze muri cya gihe cyiza cyo kugaragaza ubwenge butandukanye bugenda bugaragara ku masetasi y'abantu benshi batandukanye. Njye bagezaho ibindi nkuru nziza Joseph. Mbahaye ikaze. Uyaragira ati aho kubana na marayika utazi uzabane na sekibuzi neza, byibuze uzamenya nuko witwara. Ndambiwe imbeba zindyarya zinyereka urukundo kandi ntazo rugira. Kubwisha ukuri ni ukuruhira ubusa kwanga umuntu witeka yatunze inkoni. Mbamo mbaze erega nibyo mumvuga ndabyumva, nuko ndenzaho nkinumira ngo ndebe ko byibuze nababera isomo mugahinduka. Uyu ati inyoni ziba mu kirere ariko nta nimwe ishingurwayo. Naho yati not all men that you meet want to break your heart, some want to give you stroke and mental paralyze. Bishatse kuvuga ngo abagabo bose muhura cyangwa igitsina gabo cyose muhura suko kiba gishaka kukubabariza umutima, hari n'icyifuza kugira ngo dutse tw'ubwonko twawe duturike cyangwa bagutere n'ibindi bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Naho yati I know that I'm intelligent because I know that I know nothing. Genekereje mu Kinyarwanda ngo ndabizi ko ndi umunyabwenge kuko nzi ko neza ko ntacyo nzi. Naho yati never lie to someone who trusts you and never trust someone who lies you. Aragira ati mu Kinyarwanda ntuzigere ubesha umuntu kwizera kandi ntuzigere wizera umuntu kubesha. Naho yati abantu nibakubwira ko sheri wawe afite abasheri benshi uzababwire ko na Canal Plus ifite amasheni menshi ariko ikagira telekomande imwe. Naho yati pasiteri ndakwinginze nsengera dore mfite ibimenyetso bya coronavirus. Pasiteri atashwida jya kwa muganga nukuri uzaze gutanga icya10 mu rusengero ndeka urutanshira costume, corona ivurwa na leta twebwe baratubujije. Naho yati true love always finds a way. Urukundo burya rwishakira inzira. Naha dusoreje, ndabashimira wowe umaze kudukurikirana kandi nanagushishikariza gukanda kuri subscribe. Njye bagezaho ibindi nkuru nziza Joseph. Ciao bye.